Ndabasuhuje, iri Nigena Jean Claude. Warusanga kuri YouTube channel yitwa Nigena Jean Claude nk'ibisanzwe. Power, amafaranga, icyubahiro ndetse n'igikundiro ntacyo bimaze. Intare ipfuye irutwa n'isazi nzima. Ese ujya utekereza ku munsi wawe wa nyuma? Amafaranga yose waba ufite, amafaranga yose waba warakoreye, icyubahiro cyose waba waragize, ntabwo ushobora kwiterura ngo witereke mu mva igihe uzaba warapfuye. Ibintu byose turuhira, iyo twapfuye ntabwo biba bikitwa ibyacu, byitirirwa ubisigaranye. Ese ujya wibuka ko uzapfa? Nubwo bimeze bityo, mu bintu byose umuntu aruhira ku isi, kimwe cyonyine nicyo gisigara iyo yamaze gupfa. Icyo kimwe ntikijya gipfa: memories, ibyo wakoze ukiri ku isi, inzibutso, uburyo wabanye n'abantu, byose ni ikintu kimwe gikubiye muri memories. Gira neza wigendere, byibuze kugira ngo umunsi uzaba wapfuye bazasigare bakuvuga neza. Nta rupfu rwiza rubaho. Gupfa kose ni ugupfa. Nyuma yo gupfa nta migambi ibayo. Nyuma yo gupfa nta bindi bikorwa, nta mirimo, nta no gutekereza biba bikibaho. Gira neza wigendere, byibuze n'upfa bazasigara bakuvuga neza, bibera umugisha abo uzaba usize, baba abana bawe, abagukomokaho ndetse n'abawe, umuryango wawe. Yego, aho utuye ntacyo wishe, nta n'icyo ukijije, ariko wibuke neza ko Bibiliya ivuga ngo uzi kugira neza ntabikore bimubera icyaha. Aha biswa nigendere. Ni Niyigena Jean Claude. Wasura YouTube channel yacu yitwa Niyigena Jean Claude. Ndabashimiye.